Mukobwa mwiza, Karame. Jyewe ndagusezeranye, nzagukunda urukundo utigeze wumva ahandi. Really? Mfite urukundo rw'umwimerere, nzagukundira umuryango, ntacyo uzamburana turi kumwe. Oh my God. Chéri, ibyo bintu mbwiye, nanjye nzagukunda, nzaguha urukundo bikurenge, wibaze niba ari njye twahuye. Nzakubaha, nzakubyarira abana, nzagukundira abawe kugeza mpumetse umwuka wanjye wose. Iyizire mu gituza, iyizire, iyizire inshuti yanjye. Someone is knocking. Akusima nanjye kandi ubu ninde uje kutubihiriza umunsi, chéri? Ntacyo. Nk'aba ngaba, igihe umuntu aba yakomangiye ntabwo baba bumva, abantu bakaba abanyamafuti, barangiza umuntu yanabashaka ntibabone. Mukingure. Chéri, tuza, tuza, ajye kureba uwo. Abantu bakomanga nabo. Muraho neza? Muraho, mbese ni mwebwe? Muraho neza mabuja, ko mutugendereye, ni amahoro? Aha, ntiduhora aha, ubu ni ubwa mbere nkugendereye. Habaye iki se kandi? Habaye iki? Ntabwo ukizi? Ntabwo ndiba amezi 2 iyi nzu. Wa mugabo we, unshaka iki? Umva rwose. Urakinga se ubundi ukinga ibiki, ko ugiye gusohoka cyangwa ukanyishyura? Wowe kabyara we, ndakwinginze rwose, ntibaraduhemba ku kazi, habaye ikibazo, ni Reka ukuri nkubwire wa mugabo we, tumaranye igihe, ndakuzi, aho bigeze kukwihanganira birananiye, birananiye. Umva rwose mubyeyi, umva mubyeyi. Iki? Cisha make, dore mfitemo n'umushyitsi atabyumva. Umushyitsi se? Abashyitsi bawe bari mu bindeba. Ntabwo baraduhemba. Abana banjye, umushyitsi wawe bahurira he? Barya iki? Uri mu nzu yanjye, urarya ukaryama, uragaramye. Umuntu tuvugana, ndaje. Chéri. Chéri. Chéri biki? Nasohoke, nasohoke aza kwishyurire, cyangwa se umpe inzu yanjye nkingeho. Ariko si ubwo wakwihanganye koko? Ni ukuri baraza kuduhemba vuba. Urumva ibyo nakubwiraga? Narakwihanganiye wa mugabo, w'abana banjye bakaburara. Wa mugabo we, ubundi reka nkubaze, ni gute udahembwa ngo uzirikane ko wimbwira ngo mvuge buhoro? Uwo muchéri wawe uri mu nzu aze hano, kuko none se reka nkubaze, ninkunaga hanze ntabwo musohokana? Ba wa mubyeyi we, ntabwo ari ibisanzwe, urabizi rwose, inzu nyimazemo igihe rwose, nubwo ninda kwishyura ariko ndishyura. Noneho batwijeje ko mu Ariko minsi 4 utinda, utinda. Nkubaze, iyi nzu uko ngenda yubatse ari iyo kugira ngo intunge inkemurire ibibazo, iyo utinze uba wumva ndya iki? Uba Basi se wumva wavuze gahoro. Reka rero nkubwire, narakwihanganiye, ndagerageza, ndagerageza. Karame chéri. Ngo chéri? Tuvugana gato. Naze, naze yumve amafuti yawe akwishyurire, cyangwa oya, oya. Ukareka Umva kumvise. Ya muko cyangwa wa mugore we, nta nubwo nzi ibyo uri byo, vayo hape. Ni se hano icyongereza ninde wakubwiye ko tutazi kukivuga? Uyu niba ari umugore wawe, niba ari indaya yawe, niba ari n'umujura mufatanyije kunyiba, itonde gato, hano ni mu nzu yanjye. Wowe n'uwo muchéri wawe mukaba mwarubatse iyanyu nzu. Umva chéri. Buretse mvuge, uyu mugabo wawe ambera mu nzu, ntanyishyura, nta kintu na kimwe akora. Ndashaka ibintu bibiri, sinzi icyo uri cyo. Icyo ngiye nkeneye ni amafaranga y'inzu yanjye cyangwa inzu yanjye. Uyu muntu unyita indaya ninde? Ariko nyir'ibyondo we, iyi nzu yawe mbona wicaramo ivumbi rikajya ku myenda, ifite ibibazo twumva ni nk'ibyari by'inyoni. Iyi nzu yawe ubundi wishyuza angahe? Uri kwishyuza angahe? Ndamwishyuza 60,000, ndimo amezi 2. Baby, wamaye ndebera mu isakoshi, ndebere chèque musinyire tukwishyura, ariko yaraba abaye aya nyuma duhite twimuke, nta parafi irimo, nta ki. Mujye mugira discipline mu kwishyura. Ibyo kumubwira ngo inzu yanjye ngo ni nk'icyari cy'inyoni, ngo nta madirishya, ngo nta plafond, ko wari uhari ajya kuza kuyireba, kuki utagiye kumushakira ifite ibyo Okay. byose? Ndabyumva, ntabwo yakwishyuye, ariko kwishyuza umuntu ntabwo ushyiramo Ariko nawe ntiwaza unukira inzu kandi ariyo mubamo. Ngo ndi iki? Njye sinzi icyo uri cyo. Nta plafond, nta ki. Ibyo ari byo byose, niba nanjye idafite plafond ndayifite, mwebwe se mufite ikinyishyura? N'ubundi cyanzanye hano ni amafaranga yanjye, nta kindi. Gira vuba. Nitwa Ntaburere Tewodoziya. Yewe, so nakwanga kwita nabi, ni nta burere ko. Yaramaze, icyo mpfa ni amafaranga yanjye. Nangahe mwishyura? 60. Nta burere we, yewe, nta burere koko. Namazemo amafaranga yanjye, mwe mubufite se ko mutishyurira ku gihe? Yewe, so nakwanga kwita. Ngirira vuba ngende, mfite ibindi bintu byo kujya Abana gukora. bawe. Abana Kuko banjye se bazagukora mwebwe ntabwo mwirwa no mubisha inzara? Si ngo uyu mugabo, reba uko areba uku nguku, n'igihe aba ambereyemo amafaranga narihanganye, wumva avuge. Ni amafaranga yanjye nigendere. Yewe, uri Nzaba nta burere ndeba. koko, uri nta burere. Namaze Kamwishyure, mpereza. kamwishyure. Sheke se ubundi urayisobanukiwe? Ndayizi nyine. Ubuse ubona ari mwe mwize, wowe n'uyu mugabo we mutanishyurira ku gihe, ni mwe mwenyine mwize. Harya ngo sinumva, ni nta burere? Nta burere. Okay, nta burere. Mume nigendere, naho ibyanyu byo nzaba Ariko ndeba mujye ibyawe mwishyuza n'umugabo abantu wawe. neza, mugire na discipline. Nk'ubu se abana bawe, umugabo wawe, ubu bazagukoraho iki koko? Mbega ibyo ntabwo bikureba wowe, masheke nigendere. Ese ubu uzamwishyurira ugeze ryari? Reka tukwishyure, niyo ya nyuma, niyo ya nyuma. Hano mwishyuza gutyo? Oya. Ariko se Rwose. ba nta burere Niyo ya nyuma se? Oya, ariko rwose uyu mugabo wawe nawe wamubwira akajya anyishyurira ku gihe. Ngeraga nta n'umutima mubi ngira, nta n'amahane ngira. Njye icyo nanga ni uko uyu mugabo wawe atuzuza ibyo tuba Ni twavuganye. amahane ugira, wishyuza ku manywa ugatera Ariko wa mugabo we nawe wanyumva? Nta None se- kibazo, nta kibazo, dore tugiye kukwishyura. Oya. Nta kibazo. Twiryoheye, Oya, twibereye mu rwose. bihe Nta byiza. kibazo. Nyine mumpe amafaranga Nta yanjye burere. ngende, mugume Muhereze. mu bihe Muhereze. byanyu Muhereze. byiza. Agenda ye kutubiriza n'umunsi enda. Ariko rwose ibyo bintu byo kugenda twabivuganaho. Oya, nta Ngaho nyuma, genda. nta Genda. nyuma, Genda. nta Tuzakubwira. nyuma, Genda. nta Genda. nyuma. Genda chérie, urakoze Nuko se cyane. nakagiye sijya urose nyabakuraho, reka nyashyira kure, wabona munankurikiranye.